Ahangaha rero turi ni muri Grande Barriere cyangwa se mu mupaka munini uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ibyatugenzaga cyangwa se mu bitugenza murabona abantu benshi niko navuga benshi cyane bari kuva muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo binjira mu Rwanda aho bari guhunga inkurikizi ziruka gikirunga cya Nyiragongo giherutse kuruka muri no minsi ni ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatanu 2021 nibwo ikirunga cya Nyiragongo cyarutse. Nyuma yo kuruka rero abaturage batuye by'umwihariko muri Goma cyangwa se muri Kivu y'Amajyaruguru hafi ya bose cyangwa se abenshi binyuze cyangwa se mu busabe bwa Leta ya Congo ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo basabwe kuba bava muri icyo gihugu bamwe bakahungira hatari ibibazo birimo imitingito n'ibikoma biba byatewe n'iruka gikirunga abandi basabwa kuza mu Rwanda. Ubu ngubu rero Leta y'u Rwanda cyangwa se guverinoma y'u Rwanda imira bakira Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi mu kanya gato yatwavuganaga n'ubuyobozi bwayo abugaragaza ko hari nibura impunzi zigera ku 800 zishobora kuza mu Rwanda kuri uno munsi wonyine. No kuvuga ngo rero baracyari kuza abarimo mubona abahangaha bagenda mu mihanda n'abari kwinjira mu Rwanda aho bari hari site zitandukanye hano mu karere ka Rubavu barimo kwakirwaho bagapimwa COVID abandi bagahabwa ubufasha bw'ibanze bagahabwa amazi bagahabwa ibyo kurya ariko hanatekerezwa uburyo baza ku gushyirwa ahantu habugenewe aho kurara aho kuba bari kuba mu buryo bw'ibanze cyangwa se bwagateganye. Igihe rero yagiye muri ibi bice cyangwa se ikomeje kugenda ikusanya amakuru afatika cyangwa se amakuru y'impamo agaragaza neza ibiri kubera hano mu burengerazuba bw'u Rwanda cyangwa se mu karere ka Rubavu kugira ngo mumenye neza ibikorwa biri kuhakorerwa cyangwa se ibiri kugenda biba nyuma y'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo. Yevuye Goma hano hafi hano bitibirera muri ville none nge ejo nagize imunge yavuga ati kanzamuka nge kureba andi ari ibirunga byaruto byagarukire ndebe kuno bimeze nyihagera ngewe ebana ibintu asanzwe nango bisanzwe kuva navuka mfite imyaka 26 niko gambe bibonye kuva navuka wenda bari nkano mu Rwanda bari kumva ngo ikirunga cyarutse muri Congo ntibazi ibiri kuba basobanurira ubundi ni yeshusho iri hariya aho ikirunga cyarukiye nakubwira cyo abantu nimba bari muri Congo yabo mu Rwanda yabo mu Kongomani nahunge kubera ko nge nahigere gutya ku maso bashaka kubibwira abantu bakagira ngo ni ibintu by'ibihuha biraho byo kuvuga byo kumva nangayo niyumvije niboneye kuba nkonfirimye kuva ngo ndenge ndambutse nge nambutse kuko ibintu nabonye hari ari gazi gukurura abantu nkuko imvura yagwa uri uhagaze gutyo kuri bireba iti guterura na umuya gazi gutereye gute guterura umuka mujyana yategeje ni umotari umotari yahagaze kucungera gutyo ati mujyana yagende mu yagaritari mutekari monira mbona mu minota mike twoza amafoto yikuni ari gushishuka umubiri ugashishuka neza ugashishuka ukahuburuka uri kuvaho agasigara inyama umugu igufuka nge nabyibona n'amaso yanjye ndavuga ati nanga ibirango bibaho duhuye n'ibintu bitabaho kuva nana navuka niko mbambe mbibonye pe kikumva ngo hari ibintu byabaye 2002 niba twumvishe ngo habaye ibintu ariko ibyo byo mbonye nge nabyibona nageze aho kiseho cyarangiriye gutya uri kukibona kigugenda gutya kigasa n'ikigenze abantu bakirukanka uzabona maze gupfa nge nabonye amafoto amavideo ibiki buri madamu yagiye tugende ikirunga cyamanutse amazu hariya aho bita Instigo ari ku mashuri ya Instigo haciyeho umurongo uwo murongo uri kwaka gutya kuva ikirunga cyaruka cya Nyiragongo cyarutse kidutunguye tubona impunzi nyinshi kuva iryo joro baza ari benshi cyane rwose ariko tubasha kubakira kandi tubakira neza nkaba nagira ngo mborera akanya ko gushimira inzego zose twafatanije cyane cyane inzego z'umutekano zaradufashije cyane ariko n'abaturage nabo barafashije kuko nk'abaciye muri biriya bice bya za Busasamana na za Bugeshi impunzi nyinshi abaturage bagerageje kuzakira barabatekera bafite ibibazo barafashwa hari n'umudamu wabyaye abaganga baramwakira bamwitaho
twakoze uko dushoboye kugira ngo abantu bamererwe neza bisa nibicogoye basubirayo ari benshi actually batangiye no gusubirayo mu rukerera rw'iryo joro ikirunga kimaze guhagarara ibyo kuruka impunzi z'abakongomani zongeye kugaruka biturutse ku butumwa bwatanzwe n'umuyobozi w'intara ya Kivuye y'Amajyaruguru so twebwe rero abaje batugana ni impunzi turi kubakira turiteguye kubafasha murabona ko amamodoka y'ingabo nk'uko mubibona ari gufasha kugira ngo imodoka za RDF ziri kubadufasha zibatunda zibazana kuri iki kibuga aho bahabwa ibyangombwa bishoboka ndetse hari naho twateganyije abafite amamodoka bajya kugira ngo baparikeyo bakanapimwa COVID hano naho murabibona ko itimu ya RBC yahageze kugira ngo ipime COVID-19 minema turi kumwe n'abandi bafatanyabikorwa navuga ko mu by'ukuri turi kugerageza kubakira neza kandi no kubafasha uko bishoboka reka ndatuvuga kuri uno munsi nibwo wa mugani ubuyobozi bwa Kivuye y'Amajyaruguru bwatanze itangazo busaba abaturage babwo ku bamwe baza mu Rwanda abandi bahungira handi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko se uyu munsi abaje mu Rwanda tugeze mu masaha nimugoroba abamaze kwagira barangana gute muri kubafasha gute abamaze kwinjira bo ni benshi abamaze kwinjira ni benshi baruta abari hano kuko nkamira hari abandi ariko hari nabandi bakomeje bakomeza za Bukavu akinjira akanyura mu Rwanda akongera akambuka Bukavu harabajya mu mijyi n'amahoteli ahangaha rero twabaraga bagera nko mu 5,000 ariko abinjiye bo ni benshi turacyahuza imibare kugira ngo tumenye mu by'ukuri abamaze kwinjira mu gihugu ari bangahe leta yacu iriteguye ubushobozi burahari bwo kwakira n'abarenze abana bakubye abangaba inshuro zingahe abo ngabo twiteguye kubakira dufite uburyo turi gukorana n'inzego zitandukanye Minisiteri ishinzwe ubutabazi Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ingabo z'igihugu inzego z'umutekano polisi rema ikigo cy'igihugu gishinzwe ubucukuzi bwa mine na peteroli turi gukorana ku buryo bwa hafi ku buryo kandi twiteguye gufasha aba bantu twashyizeho za deske zitandukanye cyangwa serire zitandukanye hari serire ishinzwe iby'ubuvuzi ishinzwe ibya logistique hari ishinzwe iby'imibereho myiza twese turiteguye ku buryo buri wese ubu ngubu uri hano ubona afite icyo ari gukora kandi cyo gufasha aba bantu kugira ngo bamererwe neza Ahangaha rero noneho tugeze ni ku mupaka w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ahitwa kuri Petite Barrière ni ukuvuga ngo ni umupaka mutoya aho u Rwanda ruhurira na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni ukuvuga ngo rero nk'uko muri kubibona abantu benshi cyane abantu batandukanye bari kuva muri Kongo by'umwihariko hano hakujya mu mujyi wa Goma murababona benshi cyane hano impande yanjye cyangwa se n'inyuma n'imbere hose barahari barimo bava hakurya mu mujyi wa Goma baza mu Rwanda aho bari kugera hano ku mupaka bakakirwa bagafashwa kujyanwa ku masite yateguwe ni site imwe iri ahitwa mu Rugerero indi site ikaba iri ruguru mu Bigorwe barimo barafashwa rero mu buryo butandukanye bari kubanza bagapimwa by'umwihariko bari kugezwa kuri iyo site bagapimwa bagahabwa ubutabazi bw'ibanze haba ari amazi bakayahabwa abashonje bagahabwa icyo kurya abafite ibibazo by'uburwayi bagafashwa kujyanwa kwa muganga ariko si ibyo gusa ko nk'uko abayobozi muri minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi babitangarije igihe bavuze ko izi mpunzi ziri kuva muri Kongo zirakomeza kwitabwaho zigakomezwa gufashwa haba kuri uyu munsi ndetse no mu bihe biri imbere nk'uko na leta ya Kongo by'umwihariko mu mujyi wa Goma cyangwa se Kivu y'Amajyaruguru yasabye abaturage bayo kureba uburyo baba bahunze muri uriya mujyi wa Goma by'umwihariko kugira ngo harebwe uburyo ki inkurikizi ziruka ry'ikirunga cya Nyiragongo zaza gucugura cyangwa se kugabanyuka muri izo nkurikizi twavuga harimo imitingito idasanzwe cyangwa se n'ibikoma byasizwe n'iki kirunga cyangwa se ibyitwa maguma
kuva scientifique cyangwa se abazi ibyanye niruka gy'ibirunga nyuma yabyo rero nibwo wenda ngo leta izareba igikorwa nimbo abaturage bagaruka abari kuza hano mu Rwanda rero hari abari bucumbikirwa hano Rubavu ariko abafite ubushobozi bari guhita bakomeza bajya mu bice bitandukanye by'igihugu harimo abari ku Kigali abari kujya zahuye imusanze ariko nkuko mubizi cyangwa se nkuko turi mu bihe byo kwirinda icyorezo cya COVID-19 mbere yo kugira ngo bemeregwe kurenga Rubavu bajya mu bindi bice by'igihugu bari kubanza bagapimwa ugaragayeho icyorezo cya COVID akabasha koherezwa muri site cyangwa se centre zagenewe kwakira abantu bafite cyangwa se bafite uburwayi bwa COVID ibyo ni nako bisanzwe bikorwa hano mu Rwanda ku Banyarwanda ariko abadafite ibyo bibazo cyangwa se abadafite icyorezo cya COVID bari guhita bahabwa uruhushya cyangwa se bemererwa bakagenda mu bice bitandukanye by'igihugu aho bari kujya baba bafite imiryango baba bafite ahandi hantu bagiye gucumbika mu buryo bugiye butandukanye bakemererwa kugenda igihe rero izakomeza kugenda ibaha update niko navuga umunsi ku munsi ko situation iragenda ihinduka hano ahabaye Rubavu ndetse no hano hakujya igoma.